Yes, Oscar, dos kuri camera inyuma. Ariko narabwiye ibintu byiza cyane bigiye kuba muri no weekend mu mujyi wa Kigali. Imana igira icyo irare mu gihe ko no bamarayika baragwa no mu kiyere no hasi ngo bite, babita Kigali boss babes. Bite byanjye. Amakuru. None se mwavuye mu ijuru cyangwa mwa uhitangiye wumva unareba ni Ali Soudy umunyamakuru ukomeye cyane ndetse umuhanga akamuhanzi ikigeretse kuri ibyo akaba n'umushyushya rugamba kaze MC umugabo wamaye cyane inaha kuva mu myaka za 2006 kugeza n'ubu tukimwumva tunamubona myidagaduro yo mu Rwanda. Benshi bamenye ku maradiyo nka Sarusi na Isango Star bamukundira ijwi ryiza cyane ryanyuraga benshi ndetse n'ubuhanga bwe mu nkuru z'imyidagaduro by'umwihariko afatwa nk'umwe bagize uruhare rukomeye mu gukundisha Abanyarwanda umuziki wabo kuko mu biganiro bye kenshi yibanda gutangaza amakuru y'imyidagaduro yo mu Rwanda no gukina indirimbo z'Abanyarwanda ku bwinshi ibintu ubundi bitarimenyerewe mu Rwanda muri iyo myaka kuko wasangaga umuziki w'abanyamahanga ari ucurangwa cyane mu Rwanda. Uyu munsi rero uyu mugabo wibera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika afite igitaramo i Kigali yise Ali Soudy and Friends Show aho kiritabirwa n'ibyamamare bitandukanye by'inaha. Ariko se mu by'ukuri Ali Soudy ni muntu ki? Wageze kuri Rwanda Today nitwa Oscar dushime kwa ikaze. Ikaze nanone mu kiganiro cyacu kandi cyanyu. Ali Soudy yavutse ku itariki ya 11 z'ukwa 11 1980 yize amashuri y'abanza ku Ntwari aza gukomereza icyiciro rusange mu rwunge rw'amashuri rwa Ririma GS Ririma. Yarangirije amashuri yisumbuye muri ya Papec yaje rero kwerekeza muri Kaminuza Nkuru y'u Rwanda i Butare aho yize ibijyanye n'icungamari ahavana impamyabushobozi y'icyiciro cya kabiri cya kaminuza lisanse mu icungamari mpuzamahanga. Ali Soudy twese twamenye nk'umunyamakuru umushyushya rugamba ndetse n'umuhanzi. Reka duhere ku muziki. Yatangiye kuririmba muri 2005 afatanije n'abandi bagenzi be harimo uwitwaga ESGGW n'undi witwaga Migi bakaba bari bafite itsinda bitaga Testament. Ali Soudy yakomeje kuririmba ndetse bigeze aho aza kuririmba ku giti cye. Mu mwaka 2008 nibwo yasohoye indirimbo ye ya mbere iyi akaba yaragise 25 years imyaka 25. Indirimbo rero yayikoranye n'umunyamerika kazi witwa Maya ikaba yarakorewe mu Rwanda. Ali Soudy kuri ubu amaze gukora indirimbo zitari nke akaba yaragiye akorana n'abahanzi batandukanye ndetse n'amazu menshi atunganya umuziki. Umuhanzi bakoranye harimo The Ben, Tom Cross, Urban Boys, Elion Victory, tsinda rya United Friends ubu ritakibaho, Amalon n'abandi. Reka noneho tujye mu itangazamakuru. Amateka y'ibigwi no kwamamara kwa Ali Soudy mu itangazamakuru byose byatangiranye n'ivuka rya Radio Sarusi. Tariki ya 18 Ugushyingo 2005 nibwo Sarusi yatangiye intego zari gufasha abanyeshuri biga itangazamakuru kubona aho bimenyereza kuzavamo abanyamakuru b'umwuga. Iyi radiyo yari iriho ibiganiro bitandukanye byakundwaga na benshi birimo Sarusi Relax, Inkirigito ya Bisangwa Ben Nganji, Imenye Nawe cyakorwaga na Emma Claudine, Intashyo n'ibindi byakunzwe. Iyi radiyo yigaruye imitima ya benshi ibibagize izindi radiyo zari zikunzwe cyane mu Rwanda muri icyo gihe. Abanyamakuru nka Bigirishya Jean de Dieu wamamaye nka Jadoka Star, Jean Claude Ndenyengoma, Rukizangabo Shama Lois, Nsengiyumva Brida n'abandi benshi bose batorejwe kuri Radio Sarusi. Andi mazina yumvikanye cyane akanamara kuri Radio Sarusi mu bihe byabo byo gutangira na nyuma gato ubwo yari gikunzwe cyane henshi mu gihugu ni nka Jeremie Uwahiriwe, Emma Claudine, Barada Clementine, Leonidas Ndayisaba, Filosa Kizimana, Ali Soudy, Mike Karangwa, Sandrine Sheja Butera, David Bayingana, Claude Kabengera n'abandi. Ikiganiro nka Sarusi Quiz nta muntu utaracyumvise muri kiriya gihe cyakorwaga na neza Nice Fabrice
wari umuhanga cyane. Hagati ya 2016 na 2011 Saros yari mu maradiyo akunzwe cyane mu Rwanda. Gusa guhera muri 2011 yatangiye guhura n'ibibazo bya tekinike biva ku murongo igihe kinini, birangira n'abanyamakuru bamwe bayicitse nubwo nyuma yaje kongera kuzanzamuka, ariko yasanze ibintu byarahindutse. Bimwe mu biganiro by'i radio byakunzwe mu buryo buhambaye harimo Imenye Nawe yavuga ku myororokere, Sarusi Relax, Intashyo n'ibindi byinshi. Mike Karangwa agaruka ku bihe byo hambere kuri radio yavuze ku mikoranire ye na Ali Soudy na Jeremy wahiriwe mu biganiro by'imyidagaduro. Ati "Nge natangiye nkorana na Jeremy wahiriwe, Ali Soudy aza kuza mu ikipe azana n'ikintu kidasanzwe twari dukeneye, kuko mu gutangira wasangaga amakuru yo mu Rwanda afite nka 40%. Ubwo Soudy yazaga byahinduye isura atuma amakuru yo mu Rwanda aba nka 60%. Kuko imiterere y'i radio yari ukumenyereza abanyeshuri abarangizaga amasomo, amaradiyo y'i Kigali yose yabaga bashaka mu buryo bukaze. Mike akomeza agira ati "Igihe twari dusoje amasomo twayivuyeho tujyana ubumenyi twize ahandi, mbona ko byagize akamaro kuko byatumye dutangiza ibindi biganiro byakunzwe cyane nka Sunday Night, Isango na Muzika, 10 Tonight, CFM Vibe n'ibindi. Kwimukira i Kigali byatumye haboneka izindi mpano nshya i Huye, ari nabwo abarimo Geoffrey Sangano, Claude Kabengera, Henry Jado Uwihanganye, Sandrine Sheja nabo banyuze imitima ya benshi. Ali Soudy Uwizeye wamamaye muri Sarusi Relax yavuze ko icyatumye bakomera mu mwuga w'itangazamakuru ari uko bakoraga ibyo bakunda kurusha ibindi. Ati "Nigaga ibijyanye n'ubukungu nza kubona amahirwe yo gukora kuri Radio Sarusi, bamvana mu munyamakuru w'umwuga kuko ari ibyo nashaka guhindura mu ruganda rw'imyidagaduro, baza kumfasha mpabwa amahugurwa. Ntabwo nari nzi ko bizavamo izina rikomeye nka Ali Soudy cyangwa se bikavamo akazi kampaye amafaranga menshi kamfashije mu buzima bwanjye. Kimwe mu byo yumvaga agamije kwari ugukundisha abantu muzika nyarwanda, ibyo gukundwa ku giti cye bikaza nyuma, ariko ubu abona ko hari benshi babashyize imbere kumenyekana kurusha ibyo bakora. Gusa ariko ibihe byo gufatwa nka shushu kuri Radio Sarusi ntabwo byarambye, kuko yavuye kuri iyi radio yirukanwe mu buryo butangaje. Uti byagenze gute?" Ali Soudy wari umaze gushinga imizi kuri Radio Sarusi avuga ko yirukanwe kuri iyi radio mu gihe yiteguraga kwandika igitabo cye cyo mu mwaka wa nyuma wa kaminuza. Ati "Nge navuye banyirukanye, singitinya kubivuga kuko naje gusanga impamvu yatumye mpava ariyo yatumye mba umunyamakuru ukomeye i Kigali." Kwirukanwa kwe asobanura ko kwari gushingiye ku kudahuza n'abandi umurongo ikiganiro Sarusi Relax cyari gikwiye kugira. Ati "Byatewe n'uko nashaka iterambere ry'ikiganiro Sarusi Relax, ariko abandi ntibabibone nk'uko nabishakaga. Birimo urujijo byaturutse ku mukunzi wa radio ariko akunda by'umwihariko Sarusi Relax. Yari umuhanzi adukorera imipira yanditseho Sarusi Relax, arampamagara ambwira ko ashaka kuduha impano, aransobanurira ndabyishimira, ndetse mbwiye na Mike nawe biramushimisha arambwira ati nta kibazo." Akomeza avuga ko icyo gihe umuntu yabohereje imipira bagaterwa ishema no kujya bayambara mu kiganiro hari ku bamwe bibarya ahantu. Mwumvaga bitaba byiza ko batunga imyenda ubuyobozi butabizi, maze niko kujya kubivuga ubuyobozi burabishima cyane, ariko ntibyarangiriraho. Ati "Hashize nk'icyumweru sinzi ukuntu ibintu byaje guhinduka, nari ndi i Kigali naje gutara amakuru, umuyobozi wa radio arampamagara ati ya mipira uracyayifite?" "Ntirahari." Arangije arambwira ngo tuzayimuzanire ku wa mbere tunitabe. Icyo gihe barambwiye ngo nge na Mike ntidukore ikiganiro, ahubwo Sandrine Sheja aza gukora bashyiramo n'abandi banyamakuru babiri. Soudy yavuze ko mu kwitaba ubuyobozi bw'abahasi ibibazo bijyanye n'inkomoko y'iyo mipira, nyuma uza kwanzura ko uwayizanye yirukanwa. Ati "Baje gufata umwanzuro wo kwirukana Ali Soudy, naho Mike Karangwa bamuhagarika iminsi mike. Byarambabaje, icyo genza gutekereza ko hari abandi babyihishe inyuma, biza guhurirana n'uko nari ndi kwandika igitabo nsoza kaminuza aba ari cyo nshyiraho umutima. Narangije amashuri nzi Kigali, kandi kuba narakoze kuri Radio Sarusi byaramfashije kuko hari byinshi nahigiye, ndetse nabyo byafashije Sunday Night kuba ikiganiro gikunzwe." Ali Soudy kandi avuga ko kugira ngo Mike Karangwa na Isheja Sandrine bajye gukora kuri Radio Isango Star ari we wabigizemo uruhare
nyuma yo kurangiza ishuri yagera I Kigali akabona akazi. Ati hari abanyamakuru bakoraga muri Sunday night ariko nkumva ntabwo bari ku rwego nifuzaga, nkabona abantu bari kuri urwo rwego ari Mike na Sandrine. Naganiriye n'umuyobozi bwa Isango Star babwira ko nshaka kubazana, babanza kwanga kubyemera ariko ndabibabwira barabyumva. Mike Karangwa na Ari Soudy babanaga nk'abavandimwe, hanyuma Sandrine Sheja bakamufata nk'umushiki wabo. Soudy ati narabakundaga cyane, kuba baraje byaramfashije ko byatumye ikiganiro cyongera kugira imbaraga, cyane ko niyumvisha gukuntu nzaza I Kigali nkakora ikiganiro kimeze nka Sarusi Relax na ba Mike bakiri Butare, numvaga twazakora tumeze nk'abahangana kandi tuwatumeze nk'abavandimwe. Ikindi kintu utarenze ingohe mu gihe uri kuvuga kuri uyu mugabo ni inkuru y'urukundo rwe n'umugore we Karine Umwiza. Ari Karine Umwiza na Ari Soudy imyaka 12 bamaze babana, urukundo rwabo rurakomeye kandi babanye neza. Bamaze kwibaruka abana batatu aribo Ari Wallace Umwiza akaba ari imfura yabo wavukiye Kigali, hakaza Ari Gia Basi ya Kigali Umwiza na Ari Soudy Junior baheruka kwibaruka. Kugeza ubu Ari Soudy n'umuryango we batuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, igihugu berekejemo muri 2012. Gusa muri iyi minsi we n'umuryango we wose bamaze iminsi mu Rwanda, aho yaje nyine gutegura cya gitaramo nakubwiye yise Ari Soudy and Friends kiwe kuri uyu munsi. Ngayo nguko ngibyo ibya Ari Soudy, umunyamakuru, umuhanzi, umushyushya rugamba, umwe washyize itafari rikomeye muri showbiz nyarwanda. Ninansoreje ikiganiro cy'uyu munsi, wakoze gukurikira Rwanda Today. Oscar Dushime niyo mazina yanjye, naho utaha Imana ibarinde.